Nsaguye Jean d'Amour Jambo ni umuturage utuye mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Giporoso ya kabiri kuri mikoro za BTN TV arimo gutabariza umwana we w'umukobwa twahaye amazina ya Kariza kubwa impamvu z'umutekano we ngo nyuma yuko afashwe n'umupangayi babana mu rupangu akamusambanya agafatwa agashyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo ariko mu gihe bari bategereje ibisubizo bitangwa n'abaganga bagatungurwa nuko kuri iki cyumweru gishyira kuri uyu wa mbere yahise afungurwa umwana wanjye w'imyaka 13 kuwa kabiri afatwa ku ngufu n'umupangayi umwe mu bo dupanganye muri iki gipangu afatwa ku ngufu nari naremye isoko Kimisagara ariko aho nzi abatangabuhamya barimo na Randy Rodi w'igipangu n'umwana wanjye w'imyaka 7 bambwira ko babonye uwitwa Alexis amfatira umwana ku ngufu ngo yamushyize mu nzara kinga hanyuma mupfuka ku munwa kuko nyine niyambaza ubutabera kugira ngo bondenganure ubu rero Alexis yahoze ari umunyerondo arari rondo ariko ubu ntakibikora sinzi ikindi akora nafashe ibyo bimenyetso mbibwira ba mudugudu mbijyana kuri RIB dukora iki bakora ikirego bamaze gukora ikirego batworiyanta kwa muganga dutegereza rezilita zivayo mu gihe rezilita zitaraza njyewe muganga yari yampaye nimero yiwe noneho tuvuganye na muganga ambwira yuko ibisubizo azabisohora yabifashe kuwa kane nimugoroba arambwira ngo azabisohora kuwa mbere nibwo muganga azabisohora ariko naje kubona Alexis Wongo wari wafashwe yafunzwe bamufunguye ku cyumweru nimugoroba mbaza muganga ntese ibisubizo byawe byaje bikaba byashinje uyu muntu mu gihe umwana nyemerera ko yaviyowe noneho muganga arambwira ngo ntarabisohora ibisubizo azabisohora ariko wa mbere ariko wafunzwe avanwamo ku cyumweru nimugoroba avuga ko iki biri mu mababa ari uko mukuru w'uyu wafashe umwana we ku ngufu ashinzwe umutekano ku rwego rw'umurenge kubwa Imana irwise afite mukuru we uba muri inzu duho n'imiryango iteganye ashinzwe irondo ngo kuva mu mudugudu kugera ku murenge yaranambwiye ngo nubwo bamufunze ngo ntatindamo ngo barita bamugarura we ngo amaze igihe nyine mu buyobozi bamwita Damien n'iryo nzi ubundi bitwa Gasongo aba hano duturana noneho anyikina ku mubyimba cyane mfite na record ze nafashe arimo n'ukurone ko ari inzu zegeranye numva ni ibintu ntagomba kwihererana ngomba kuvuga ni no kwishinganisha mwe murumva ko nshobora kubigeraho ikibazo noneho maze kubigeza ku nzego koko nkuko yambwiye ngo niyo namufunga azamufunguza ngira ngo sinjye wamufunze mu by'ukuri nk'umunyarwanda ni amategeko uyu mwana ushyirwa mu majwi ko yasambanyijwe n'uyu wahoze akora akazi k'irondo nawe dutangariza ko yagiye koko mu nzu y'uyu musore ngo akamusambanya amufashe ku munwa nyuma y'uko yari amushyize mu nzu amubwira ko agiye kumugaburira umuceri byari kuwa kabiri icyo gihe ntabwo bwari bwagoroba neza yaraje ava muri iyi nzu amaze kurya arambwira ngo ninzamo ibiryo nyine warahaze ibyo ariye hano noneho rero njye nagiye numva nta kibazo ariko nkimara kwinjiramo nari iminota mikeya yari asigaye hanze arinjiye ahita amfunga umunwa uri kurya iki ni umuceri yamfashe ku munwa kuko mfata ku ngufu yagomaga gupfuka ku munwa nkamaze kumfata ku munwa aranyambura mfata ku ngufu ariko nagumaga gutinya kubivuga abaturanyi ba Nsaguye Jean d'Amour Jambo nabo bavuga ko batewe intimba n'ibyakozwe n'umukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB warekuye uyu ukekwa gufata ku ngufu y'umwana w'umukobwa ikindi ngo akamurekura ari muri wikendi ibyo bavuga ko uyu mukozi wa RIB yakagombye nawe gukura iki ubuyobozi burahari ubutabera burahari muhagarare hamwe twebwe dusanga ubutabera bwerekane yuko umwana yafashwe ku ngufu none kuba Alexis wayafunguwe ibisubizo byo kwa muganga bitaraza ngo bitewe n'uko mukuru ari umunye kuri irondo umwana twaramufashe tumushyira mu buyobozi ahura na RIB gufungurwa twagiye kubona tubona araje ntituzi uko yafunguwe nimba ari ubutabera bwamufunguye twe ntitubizi nimba igisubizo cyarabonetse twe ntitubizi twagiye kubona tubona umwana dusanze hano ndamubaza se ko wafunguwe atubwira ati njyewe RIB irambwiye ngo nisohokane utwanjye nitahire
ikiza ahubwo twe nacyo mwatubaza mwazajya kubaza Ribu yamufunguye kwera yuko twe twamugezeje mu maboko ya Ribu nge numva mwabaza Ribu kuko twaramwohereje ari ibyo bisubizo twari tubitegereje ari niyo Ribu yari hari rero iki ikiza nuko twe mwabaza Ribu kuko baramwohereje nta kindi nabivuga kuko twe ntaho twagiye twe dutegereje yuko ibisubizo biza nyine hanyuma twarangiza tukamenya icyo gukora rero twabonye Ribu mwohereza turavuga tuti wenda numwere baburanye cyangwa se wenda igisubizo cyabonetse nguko rero nguko nabibonye nabyumvishije atwe ko wenda yafunguwe aba batagize ngo wenda baburane cyangwa se wenda bavuge bati ikibazo kimeze gutya wenda uruva ko no mu mudugudu wenda bafite n'impungenge bakavuga bati se byagenze bite ku murongo wa telefone tuvugana na Mukiza Shadrake umunyamabanga nshingwa bikorwa ka kagari ka Kabeza yadutangarije ko iki kibazo koko cyabaye ukekwa gashyikirizwa urwego rw'ubugenza cyaribu ngubwo icyo baba bashingiyeho bamurekura nabo ngo cyaba cyabayobeye jewe maze iminsi ntahari kuva nava mu itorero narindwaye ariko we yarambwiye ngo afite amakuru ku mwana we yafashwe ninjye wamubwiriye inama natwara ikirego kuri Ribu yego kuri Ribu rero isaba ibimenyetso mu gihe rero wenda ibimenyetso bitaregerana nibwo nimugoroba yongeye kumuhamagara ngo umwana ngo wari ufashwe bamurekuye ndamubwira nisubira kuri Ribu n'ubundi wongere ubabaze uburyo yarekuwe bashobora kuba babahaye amakuru cyangwa babonye ibimenyetso cyangwa se bakamurekura ariko batamurekuye biterwa n'uko Ribu bakoze ubugenzacyaha bwabo icyo ni icyaha umuntu wese ukora mu nzego kiri sensible adashobora kwihanganira ngo yigerezeho ngo avuge ngo reka murekure ubwo hari icyo bafitanye isano reka ntabwo ibyo byabaho ibi bitangajwe mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha Ribu ndetse n'abayobozi mu nzego zitandukanye badahwema kwamaganira kure abasambanya abana ndetse bakanasaba ko hakagombye kuzajya hatangwa amakuru kuhabereye ibikorwa nk'ibi nubwo usanga bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bakingira ikibaba ababa bashyirwa mu majwi amakuru mashya tuzamenya ku kibazo cy'uyu mwana tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi ni ikibazo cy'abaturage batuye mu karere ka Kirehe bambuwe amafaranga na rwiyemezamirimo wa company ikora ibikorwa by'ubwubatsi ya Power Carrying Extraction Limited nyuma yuko bayihaye ibikoresho birimo ibiti byakoreshejwe mu kubaka ibyumba by'amashuri mu mwaka w'2020 aba baturage bagerageje kumwishyuza yababwiye ko nawe akarere katamwishyuye uko bikwiye maze abaha inyandiko yemeza ko aba baturage bakishyurwa hifashishijwe aya mafaranga akarere katamwishyuye gusa imyaka itatu irashize basiragizwa n'ubuyobozi bw'akarere aho bahera basaba kurenganurwa ibibazo mfite mfite ikibazo gihanyanye n'ibikoresho natanze mu gihe bubakaga amashuri muri 2020 habiha rwiyemezamirimo witwa Ntirenganya Daniel ntanyishyure akaba nishyuza naramwishyuza amafaranga 553 amafaranga 500 rero bizamo kubera yuko rwiyemezamirimo yageze aho yandika urwandiko yandikiye umurenge wa Mpanga aho usaba ko mu ideni bamufitiye yatwishyura yanyishyura ntibabasha kubikora twagiye ku murenge wa Mpanga ubuyobozi bw'umurenge wa Mwanga butwemera ko mufite ideni budusaba ngo tugane inkiko nibwo batwishyuriye amafaranga ye tubona ni ibintu rero tutashoboye bituma ari cyo cyatumye twitabaza itangazamakuru turifuza ko kubera ko tuba dukeneye kugira ngo dukemure ibibazo byo mu miryango yacu tubonye ubufasha bwo kuyahabwa tukayishyurwa byadushimira ubuhinzi nakagombye guhinga nkakoresha nk'umukozi cyangwa nkagura imbuto ku gihe byatumye nahinga ndetse n'ibindi bibazo muri sosiyete mu rugo ntibibura byinshi bucye mu bibazo byo mu muryango kuko byazana n'imirire mibi mu rugo mu kumenya niba koko umuyobozi w'iyi kampani yarabahaye uburenganzira n'ubwo bugaragarira mu nyandiko bafite ku murongo wa telefoni umuyobozi w'iyi kampani Ntirenganya Daniel
yavuze ko icyo yifuza ari uko abaturage bakishyurwa hifashishijwe umutungo wa kampani aho uri hose, ahubwo akibaza impamvu akarere kanze gukoresha ubu buryo ngo kishyure aba baturage. Icyo nifuza cya mbere nuko ahantu hose hari umutungo wa kampani bagakusanyijwe banyiri kuba bawufite bakabyemera bagafatanya na leta bagafasha abaturage ayo mafaranga akajya kuri konti ya kampani, noneho kuri autorisation natanze ayo mafaranga agahabwa umuturage hatabayeho guhishiranya kugira ngo twese dufatanye umuturage ahabwa uburenganzira ubuhari bushoboka. Ni mu gihe umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno agaruka ku mpamvu abaturage batishyurwa kandi nyiri kampani yaratanze uburenganzira bwo gukoresha amafaranga akarere kamufitiye, yavuze ko bari bakireye ibyiciro byafitiwe imyenda ngo harebwe bakishyurwa bidasabye kugana inkiko. Hari rwiyemezamirimo witwa Nirenganya Daniel wubakaga amashuri mu murenge wa Mpanga muri gahunda rusange yari hari yo kubaka ibyumba by'amashuri mu bice bitandukanye mu gihugu cyacu. Haza kugaragara ko hari abaturage yatse ibikoresho bamwe yakodesha mu modoka yabo n'ibindi, ariko aza kugenda atabishyuye, cyane cyane ko hariho nuko bimwe na bimwe by'akazi nabyo atari yabishoje. So ni ikibazo turimo dukurikirana. Twaje kubona hari aho yandikiye umurenge awumenyesha ko yahatanze uburenganzira ngo bishyurwe, gusa tuza gusanga amafaranga arimo asaba ko yishyurwa abo bamuhaye ibikoresho ari hejuru cyane yayo agomba kwishyurwa n'ubuyobozi. Habayeho uburyo bwo gukurikirana turebe koko ni bande bamwishyuza, barangana gute, bari mu byiciro bimeze gute, ku buryo twasanze hari abaturage ibyo twakwita bagiye bamuha ibikoresho bike bike, ibiti binga ijana magana abiri, hari kampani nini yagiye yaka ibikoresho usanga bigenda bigera muri za miliyoni cumi na zingahe, tugasanga muri rusange ari abamwishyuze baramwishyuza miliyoni hafi 25 zisaga, kandi ayo yishyuza umurenge ni amafaranga atarenze miliyoni 11 niba ndibuka neza. So icyo ubungubu nk'akarere turimo dukora ni kureba izo kategori zitandukanye n'amafaranga tubafitiye tuvugane nabo. Hari abo ureba batishoboye batajya no mu nkiko, turebe ko ikibazo cyabo cyakemuka, ariko ikindi nacyo nuko nawe asa nkaho twaramubuze urwimezamirimo, ashobora kuba amakuru avuga ko ashobora kuba yaratorotse ari hanze y'igihugu. Ariko ni ikibazo twihaye ko tugomba gukemura nibura bitarenze muri ukwezi gutaha. Ibyo dushoboye nk'akarere n'amafaranga twari tumusigayemo nka rwiyemezamirimo tubikemure, ibindi hari nabyo bitewe n'abamwishyuza hari ibishobora kuzasaba ko bazajya mu nkiko. Ariko twakemuye cyane cyane ikibazo cy'abaturage yatse ibikoresho kandi bakeneye ari amafaranga, usanga ko ari make kandi bakeneye ko babona amafaranga yabo. Kuba aba baturage bamaze imyaka isaga itatu basiragira nyuma yo gutanga ibikoresho byakoreshejwe mu nyubako z'amashuri mu mwaka w'2020, no mu gihe rwiyemezamirimo yemeje ko hakoreshwa amafaranga ye akarere kamufitiye ntibikorwe, bikaba byatuma umuntu yibaza byinshi ku mitangirwe ya serivisi muri aka karere ka Kirehe. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu karere ka Kirehe ho mu ntara y'Iburasirazuba.